Uyu wemeye guterwa icobo mu rubavu, uyu watewe imisumari mu biganza, uyu Yesu. Umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko narabona Yesu, hazabaho igitondo gihoraho, nibwo nazongera kurira ukundi. Imibabaro, imibabaro, imibabaro Haleluya. ni igihe gitoya cyane. Impamvu urira nuko Yesu ataraza. Nuko ataraza. Mana ishimwe. Akira guhozwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Akira guhozwa mu izina. Haleluya ha. Fika before alisema wewe inayopita before samani fika do pepo. Haleluya, haleluya. Hari ibintu Imana iterereje ku buzima bwawe, hari before summer idoma, hari ibintu Imana ishyize ku murongo. Haleluya. Hari ibintu Imana ishyize ku murongo bitari biri ku murongo. Mbese wabonaga ibintu byawe birimo biragenda byigira gutya, byari byayoberanye, ariko hari ibintu Imana ishyize ku murongo. Fantastica nimo elas. Erima afirizama anebe elazo ematia eriza bone. Plastica elasoma. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Akira gutambukira ahantu humutse. Yego. Uwiteka acyahije imiraba n'inyanja byari biri imbere yawe, iravuze ngo nibituze wafite izina ryawe. Iyo umuntu agukunda aba ashaka kuzamuka. Ese umwanzi subscribe yivuwabi hari amafaranga mwa? Turabakira mu izina rya Yesu. Imana umugisha. Nizere ko mwese mumeze neza kandi mukomeye gushima. Ni Nick wanyu, ndabakunda kandi mbaza ku mutima. Baje kugushimira rero ko wakoze subscribe channel, usabye umugisha mu izina rya Yesu. Umugisha Imana itanga uri ku buzima bwawe, kandi amahoro Imana itanga akubeho mu izina rya Yesu. Birashoboka yuko ushobora kuba wari wabuze amahoro, wabuze umunezero, wabuze ibyishimo mu buzima bwawe, ariko nkwaturiyeho umugisha, nkwaturiyeho amahoro, nkwaturiyeho kunezerwa mu izina rya Yesu Kirisito. Hanyuma rero, nk'uko mubibona, maze igihe nikorana jyenyine, ariko uyu munsi ntabwo ndi jyenyine. Uri kubona ko turi kumwe n'umutumirwa, musanzwe mumuzi, ntekereza ko iyi ari inshuro ya kabiri tubanye. Rero ndanezerewe, nanjye ubwanjye ndumva afite ibyishimo byinshi. Unanandebye gutya no ku mutima rwose uhita ubona ko ufite ibyishimo. Haleluya. Rero ibyishimo ntabwo bituruka ku mafaranga, ntabwo bituruka kuko ufite ubutunzi, nta nubwo bituruka kuko wenda hari ikindi, ahubwo Yesu yampaye amahoro yo mu mutima. Uyu munsi ndashimira Uwiteka, afite amahoro yo mu mutima, ndanezerewe cyane. Hanyuma rero tudatinze, munyemerere tumwakire mu izina rya Yesu Kirisito. Aratangira abibwira, hanyuma tujye twinjira no mu ijambo ry'Imana. Turakwakiriye mu izina ry'Imana yacu Yesu. Yego, murakoze cyane kunyakira, ndabashimiye cyane. Haleluya, haleluya. Amina. Turashima Imana ko yabanye natwe, yaturinze, tukaba twageze ahangaha amahoro. Izina rye rihabwa icyubahiro. Tunejejwe n'Imana mu mutima rero yo kubana namwe. Tugiye gukora ikiganiro, tugiye kugana ku ijambo ry'Imana. Imana iduhane umugisha. Haleluya, haleluya. Tumaze iminsi tutabonana, ariko turashima Imana ko twongeye kuza duhumeka umwuka w'abazima, dufite amaboko, dufite amaguru yacu, tugenda. Hanyuma rero amazina yanjye nitwa Bayisenga Adriyani. Ndi kumwe namwe, ni umukozi w'Imana, nkomeje urugendo rujya mu ijuru. Imana iduhane umugisha. Yego, murakoze. Hanyuma rero tugiye guhita tukwakira mu izina rya Yesu. Yego, nizere ko nawe wameze neza. Meze neza, ndashima Imana. Hari abantu muri iki gihe batekereza ngo iyo badafite amafaranga ntabwo baba bimeze neza, ariko twebwe abakora iyo tudafite amafaranga bimeze. Byari bakonejejwe n'Imana mu mutima, turishimye cyane kandi tunejejwe n'Imana mu mutima. Kuba turiho rero turashima. Kuba turiho ibyo birahagije, kandi ikindi cya kabiri kijya kinezeza abantu twari turi kumwe ejo bundi, ikintu kinezeza ni ukuzamura Imana ishimwe cyane. tukayireba n'amaso yacu. Noneho hari ukuntu usanga umuntu ngo nta jwi ryo kuririmba afite, ariko ngo icyo gihe buri wese azajya ijwi. Noneho Yesu azafata ijambo, ahagarara imbere, avuga, arimo aranyine, arimo aradutangariza, avuga ngo ngaba abo napfiriye, ngaba abo nameneye amaraso. Haleluya. Ngaba abanesheje isi n'umubiri Imana na ishimwe. Satani. nzarijyamo. Imana ishimwe Rero, cyane. ijoro nzarijyamo. Oya, nanjye nzarijyamo, ndizera. Nutambona ku marembo, uzamenye ko nagiye kuzana imbuto abantu bazarya. Haleluya. Uzamenye ko jye na Yesu twagiye gusoroma imbuto zo kurya. Ijuru nzaba ndirimo, ijuru nzaba ndirimo. Nutambona nagiye gusoroma imbuto, uzamenye ko nagiye kureba Imana n'amaso yanjye, kuko nzaba nyifitiye amatsiko yo kuyireba n'amaso yanjye. Imana ihimbaza. Haleluya. Amena. Mu bintu binezeza ni ukuzagera, kandi ngo nitugerayo ngo tuzamenya twese. Ngo uzagira umuntu ati yubu ati se Nawe wahageze. Nawe wahageze. Imana ishimwe. Ariko Imana ariko Asika enima edrai. Nawe udukurikiranye, Yewe. wifuje kuzajyayo, Imana ishimwe nawe cyane. ukareba Imana n'amaso yawe, Haleluya. ukayireba, ukayirebera, ukavuga ati ndayibonye. Kuri wa munsi ngo Njyewe tuzaba tunezerwa. nzagerayo mfite amatsiko yo kureba za nkovu zo mu biganza za Yesu hamwe bamuteye Imana imisumari. ishimwe, Imana Nzaba ihimbazwe. mfite amatsiko yo kureba wa musumari bamuteye hano. Nzaba mfite amatsiko menshi yo kureba ba Eliya, Ostika Elisa, Elisama. Wasika. Okibisoni. Nzaba mfite Rastika. amatsiko, nzaba mfite amatsiko Ufite yo amatsiko. kureba Imana n'amaso yanjye. Umva ukuntu umuririmbyi aririmba avuga ngo turishimye cyane, ngo wajuruwe turagukumbuye, ngo dufite amatsiko yo kuzakubona. Icyama nawe ukagira amatsiko yo kuzabona Imana. Icyama uyu munsi wa none ugatangira ugira amatsiko, wowe udukurikiye. Icyama ugaharanira kuzagira muri ubu bwami bw'Imana, ugaharanirwa. Nta kindi Imana igusaba, ni ugukiranuka. Yezo praye tokisa. Ijuru tuzarijyamo. Tuzarijyamo. Umva, nimba wowe nta kwizera ufite ko ijuru uzarijyamo, njyewe ijuru nzarijyamo. Imana ishimwe cyane. Biri enosta biri eta, ijuru nzarijyamo uko byagenda kose, ijuru tuzarijyamo. Tuzarijyamo. Wajuru we, turagukumbuye, dufite amatsiko yo kuzagera iwawe. Haleluya. Amina. Dukumbuye, dufite amatsiko yo kuzabona uyu mwami wacu, uyu watubambiye ku musaraba. Yesu abahereza umugisha kandi Imana ibakomereza amaboko. Amen.